Kanizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima nyagasani odukurikiye ibice bitandukanye dukurikiye uhereremo abari mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda nyagasani abahe imigisha myinshi cyane kuri screen zacu turi kumwe n'umuntu tugiye kuganira gutyo mureba ubona ari mutoya afite imbyaro 9 byantangaje no mubyeyi agiye kuduha ubuhamya bwe ni n'umuhanuzi yakudubamye bwe bw'ukuntu yabanye na mukeba we mu nzu imwe ngo ndaza kumenya uburyo babanagamo tuguhayikaze mama ndabasuje mu izina rya Yesu ndabahobeye abari kure bari hafi mve ko mbasuhuje turagushimiye Imana yacu tugushimiye kuri Imana ishoboye byose Imana ifite ubutware n'ubushobozi witwa Ndiho uri Karuhura byuruhura bakwizeye karuhura barushye izina yawe nini habwe icyubahiro tukimara kugushimira aka kanya tugiye kuzamo nako kuguhamya nako kukuvuga nyemera cyane ubane natwe kandi imitima ibasha kutwumva n'amatwi abasha kutwumva yihutire gukizwa no kuguhamya no kumenya kuri Imana ikiriho kandi ukivuga ukanakura turagushimiye kushoboye byose mu izina rya Yesu Kristo amen koze cyane tubahaye ikazi Amen. Tangira mutwibwira. Nitwa Nyiraguhirwa Claudette. Ndi mu mama w'abana 9 ariko mfite 4. Murimo nkorera umwami no gusenga. Ndi umwa DPR. Mama w'abana 4 ndi gushaka twinjire muri urwo rugendo ariko 5 bitabye Imana ubwo muri musange ufite imbyaro 4 9. Kuko nabona ari muto se Claudine. Nashatse ndi muto mfite imyaka 16. Mfite 29. 29. Ukaba ufite imbyaro 19. Biratangaje. Biratangaje. Hanyuma rero ndi gushaka n'undi duhe ku nzira yawe y'urushako wabyumva yakumva ko ari ibintu bitoroshye gushaka kwa byagenze bite nashatse mfite imyaka 16 natangiye guhanura mfite imyaka 7 njya gusenga Imana ikambwira ko izangirira neza mu gushaka kwangera nshaka twari imfubyi wacu nza kuza guhimba nimero kuri telefone nyigo nsanga niyo umusore arampamagara ndayibipa nyine arampamagara maze kumpamagara turaganira mu gako ndi urusizi nambwiye ko ari uw'ikibungo ngira ngo birangiriye aho nyuma yakomeza kuzajya ntereta maze kuntereta mbwira ko ari umwenjeniyeri numva ni umuntu ukize kuko twabaga mu buzima bworoshye iwacu ansaba ko tuza kuza kubonana ndazamuka i Kigali turabonana mpageze nsangana umuntu usanzwe yaje kuntega muri Nyabugogo yambaye nabi cyane ariko ndihangana kuko navuga ko yuko ngiye gukura ibyinyo icyo gihe abana b'abakobwa bavuga ko tugiye gukura ibyinyo ndavuga ati buriya yatetse namubwiye ko nkundi inyama bayazitetse kanjye nje kuzirira nindangiza ntashye rwose banze kumwisha kuri umushika ati ngiye nkundi inyama nari narabimubwiye ndamubwiye nkundi inyama cyane arambwiye ati sawa nzazi gutekera ndavuga ndebye ku ntasa ndebye ku ntu nanye naraga kuvuga gakeye ndavuga ati iki ntacyo navugana nacyo kanjye nje kwirira inyama ubundi nitahije mageze nsanga ntabwo ari n'inyama yatetse nsanga yatetse mwakayonza inatuzita mwakayonza akabucungu nsanga yatetse n'ubugari bw'umukara ndicuza cyane arangije ambwira ati ntabwo uri butahe nagize i Kigali bwije ampa icyanjye cyumba buracya arambwira n'ubundi ntabwo uri butahe ajya mu kazi anyingiranye nasanze ari umufundi buracya arongera araza arambwira ati tujya n'ahantu tujya kwipimisha ahita ko nyine tubonana nk'abagore n'abagabo numva ko yuko ntwite kuko nari mfite impamvu nyinshi zatuma ntagi wacu ntwite nabonaga nta mama na mukuru wacu we waraturuhanye ntari bumushira ibibazo ni ukuvuga ngo yaraje we arakubwira uti ngwino tujye kwipimisha ngenda kwipimisha yabikubwiye mu mazina cyangwa wageze ahantu usanga mwe wisanga mwagezeyo ngiye ntabwo yigeze ambwira ngo tujye kwipimisha twisanze nisanze nageze aho twa tugiye kwipimishiriza arambwira ati ndashaka ko batufata amaraso nkareba kuri muzima nanjye ndi muzima nkazaza nkagusaba tuvuye kwipimisha ndamubwira ati rero nshaka gutaha arambwira ati oya tari ikintu naguteguriye mu rugo ntabwo wagiye ntakijyanye nakuguriye agakanzu
nibwo nagiraga nyine ahita akamfata numva ko yuko yese kantera inda ndavuga ati nubu ntaho najya angeze mu cyumba cy'inareba materara nkavuga ati imatera ni nziza iwacu twirarira ku mufuka sindi bugende nsize iyi matera nareba televiziyo nkavuga ati siki ni igiki ntago nari nzi televiziyo mpita ko numva ko yuko mba y'umugore w'umukire twarabanye tumaze kubana hashize iminsi najya nicara nkumva umwana ari kumbwira ngo we wantwaye papa wanjye nabyumva mu ijwi ngakebuka nkabura umwana ubimbwiye hashira iminsi nabandi guteka nkumva umwana arambwiye ngo we wantwaye papa wanjye ngakebuka nkamubura ukenda mugata ariko ko njya numva umwana ambwira ko namutwaye papa we nta bana ugira aramwanda akakubure nta bana ngira biguma aho ngaho hashize iminsi ndota inzozi umuntu ari kuvuga ngo senga amasesho y'iminsi ibiri ngo yishurire umugabo muri kumwe narayasenze ku munsi wa kabiri ahita akataka aramwanga abuza akazi nyuma y'iminota 30 barongera bamuhamagara ariko atahana n'undi mupapa aramubwira ati reka ngusige mu rugo ngusigire mugeni muwe muganira akimara kugenda wa mupapa nawe barambwira ati ariko Claudette ko nagukunze wavuye kuri uyu mugabo ukaza nkakujyana namubwira ati wowe waje uri umushyitsi ushaka kunsenyera arambwira ati nyamara umugabo afite abana n'umugore uwo nguwo se nibura waruje we ntabo yari afite nawe yari afite umugore afite n'abana amaze kubimbwira urumva nari nasenze ku munsi wa kabiri mpita ko numva ko mbonye ikimenyetso umugabo yaratashye sinigeze mwereka ko nabimenye gusa yagiye kumva yumva amuhamagaye papajiste namubwira ati papajiste karibu arinjira nawe ntigeze ambwira ati jiste wari kuye hehe twagumanye uko ngoko turagumana intwara inda ndayibyara umwana apfa afite amezi atatu mu gupfa ibere rimwe ryajyaga riva nk'ibase yuzuye amaraso mu mabere yanjye arimo imyobo umwana wo kugira ngo yonke amasheka akazi ari amaraso yagira amezi atatu agapfa turakomeje turabanye mbyaye undi nawe arapfa afite amezi atatu turakomeje turabanye mbyaye undi apfa afite amezi atatu ku mwana wa kane niho mukeba wanjye yaje kuza ariko ubwo nari naramaze kwiyakira ko mfite mukeba yakorera amafaranga nkamubwira wohereza mukeba wanjye ku mafaranga nariyakira ariko mukeba wanjye tutarabonana amaso ku maso nawe ntiyaranze ntabwo yari azi ko umugabo we afite undi mugore arabizi ariko atanze amaso ku maso yumva ko ndi umuhanuzi na mukeba wanjye ari umuhanuzi yari umuririmbyi numva arambwiye ku nshuro ya kangahe arambwira ati nari nagiye gusenga ahantu bita ku Ruyenzi ati umugabo warihe ko twageze Nyabugogo waza turebye ari mu kiba wanjye yagiraga nimero yawe mbese yagiraga nimero yanjye mbwira papajiste ati jya kureba umugore wawe yaje mbona namubwira ati wowe ubatekere njye nagiye gusenga nsanga nyine yatetse mbona mukeba wanjye yazanye ibintu yije yikoreye n'abana biwe bose batanu umwana wa kane nari mpfushije ni ukuvuga bose uko ari bane mwabyaranye barapfuye umugabo nsanga nyine yazanye umugore wiwe bari kuganira nanjye ndamuhobera mpobera mukeba wanjye ndamubwira ati yesu ashime mukeba wanjye nawe arambwira ati yesu ahimbazwe ndamubwira ati majesite mwageze inaha ati twageze inaha turaganira ndagenda nyine ntegura ameza turasangira mukeba wanjye ndamusasira icyo gihe twari twarakenye cyane twari dusigaye tuba mu nzu y'icyumba na saro kuko inzu twari dufite mu mujyi wa kigali ku gisozi twari twarayigurishije njye n'umugabo kubera ubwo burwayi bwo konsa amaraso tumaze kuyigurisha abapfumu nyine urumva baturiye amafaranga arashira ya nzu tugira aho dukodesha ubuzima buraducanga mukeba wanjye arazamusasira muri saro ubona nzi ko abyuka agenda umugabo aramubwira ati fata amafaranga ya mituweli mu gitondo uzarihira abana mituweli ngena bose yabazanye abana biwe batanu njyewe ntabwo ndi bufate amafaranga naje nshaka umugabo ko mukeba wanjye yavuze numva mu cyumba nyine bari numva muri saro bari gusigana ndabyuka namubwira ati hata mama jisite uri mukuri urafata amafaranga ni umugabo uzaba ujyanye wowe igumira ahangaha mukeba wanjye twaragumanye nkajya gusenga nawe akajya gusenga nkajya gusenga nawe akajya gusenga
bityo yarambwiye ati ndashaka ko tujya gusengana tujya gusengana njya mu mwuka ndamubwira ngo umugabo wawe mbonye aje nawe ahita akambwira ngo Imana imbwiye ko nzakurerera kandi azanderera Imana irangije irambwira ngo ni nkubwire ngo umugabo wawe ni uw'icyangugu umugabo wanjye ntagara uwawe mitako numva ko nyine ari mu mubiri ariko mu by'ukuri yari ari mu mwuka ambwira uko umugabo wanjye azabasa ambwira naho azaba atuye nyamasheke ku iviri ari mu mwuka twaratashye mbwira umugabo ateze ko ngiye kukureka to kugira undeke kanirukanye mu majiste gose tutari twakomeza urukumva inzu ni icyumba na salo umudamu arahari abana barahari kuryama mwaryamaraga gute njye umugabo wanjye yarazaga akambwira ati sheri bite ni sawo tugasangira tukajya mu cyumba tukajya kwijigamira umugore mukuru akarara muri salo n'abana niko byagendaga namwe yararanaga n'umugore gorewe ya nta nibiganiro bajyaga bagirana kuko njye ubwo narabacungaga mbese narabacungaga cyane nkareba ko bagira nibiganiro n'igihe nabasiga ngasigaho za maneko ariko ngasanga umugabo wapi yamuretse none mbonye mu cyo wanjye tumaranye amezi atandatu nigira inama ikomeye sinabibwira abasaza wanjye ko nashatse umugabo ufite undi mugore sinabibwira mukuru wanjye ko nashatse umugabo ufite undi mugore njyewe nigira inama ndagenda mbwira ati mama Jiste waje ushaka umugabo aye nanjye ndamushaka sindi bureke umugabo wanjye atantutse sindi bumureke yampahiye nge ndi imfubyi ndi mama nka ni papa ndagenda iwacu mvuga ko nsize umugabo wadupfuye iki ahubwo ikizima wowe gireka abana barare muri salo uze turane n'umugabo urabimwisabira ategereka abana barare muri salo nabuze turarane n'umugabo wacu murare mu cyumba kimwe wowe n'umugabo wawe mushyaringe uburiri ubumwe mukewe wongera ambwira ati se mama Iva birashoboka ko byabaho kigena ni ntaritwa mama Iva ni nitwaga izina Esther mama Esther kuri abo bana bari barapfuye arambwira ati niba ari ukubyumva nangereka nse ndamubwira ati rero mu impamvu mbikoze nimbona gushaka nzamuguharira nimbona nawe nubona nshaka atagushaka uzagende ngiye musigarane naragiye njya ku ruhande mbwira umugabo wanjye ndamugati rero mama Jiste tugiye kuzaturarana yanze kugenda ariko ndashaka ko tuzamukorera ibintu bituma agenda wanjye arabyumva arataha amaze gutaha arambwira ati wiriwe tego ubwo mama Jiste wiriwe uje kubimusaba ko muzajya murara mu cyumba kimwe yarabyemeye mu kibonjo yarabyemeye ariko mu kubyemera bimera nk'ari umutego nge nari muteze nge nsubira inyuma mpamagara umugabo wanjye kuri telefone ndamugati ati mu kibanjo ubwo yanze kugenda reka twebwe tumufate tumushyire mu cyumba nabona utamwitayeho dukora imibonano we nawe akabishaka azajya ubwo yivumbure yigendere umugabo wanjye nawe aremera ati nta kibazo none se mama Iva koko mwaragendaga mu cyumba uri kumwe n'umugabo turi ya mbere yaraje umugabo adusuza nyine turasangira tumaze gusangira abona mama Jiste yambuye aje mu buriri nanjye ndiyambuye tugiye mu buriri nawe yari no stese umva ko nabimubwiye nawe yari yambuye araza tujyamo mu hagati njye habaye nka saa yine kuko njye ari byo nari napanze ndamubwira ati sheri ndi kugushaka aramwe uko nshaka ati ndi kugushaka dukora imibonano mu kibonge naho haciyemo nk'isa nka saa sita za nijoro nawe aramubwira ati nanjye umubiri urandiye ndi kugushaka mugabo wanjye ati genda nakubwiriye ko ntagukunda nta nagushaka ntujya wumva birangira gutyo ku ituro ya kabiri ku ituro ya gatatu umwaka ugiye gushira mukeba wanjye afata gahunda yo kugenda ni ukuvuga ngo mwakoraga imibonano uri kumwe mu buriri n'uwo mugore ukabikora umugore abyumva umugabo akamubwira ko atamukunda undi umugore yamukenera umugabo akabyanga maze kubana gutyo mukeba wanjye yaraje arambwira ati mama Iva ndaguhara iki ese mama Iva tutarakomeza wumvaga ko ukiri umukristo uhamye icyo gihe kuri njyewe numvaga ntari umukristo
ariko icyari kindimo ntabwo cyacushikaga aho najyaga uje gusenga nuzuraga umwuka nkakubwira iby'Imana ifuse ariko urumva muri njyewe ubukristo nari narabwiyambuye nari narabutaye ariko ikindimo cyaranze guceceka nyuma yaho rero mukibanje yaje kunsaba gutaha ndamubwira ati uramundekeye se tindi nkurekeye umugabo wawe ndatashye naye amafaranga ya mituweli yanze ntayo yabonye tuko kugira ngo umubiri uzanyicira ndatashye ahamagara mama wiwe mama amwohereza amatike afata abana arataha mu gutaha rero nyuma yaho yaje kuntera inda nansize mfite inda inda yagicura n'ubundi amaraso akaza njya gusenga ku muntu umwe arambwira ngo Imana irambwiye ngo iguhaye umwana kuri ya mugabo ariko uzahite kumureka ni ukugira ngo utavira mwaho uzahite kureka umugabo w'abandi uriya mugabo si uwawe amaze kubimbwira numva ndanamusuzuguye cyane ndavuga ati umugabo si uwanjye umugabo yirirwa amahira umugabo aranitesha si uwanjye natashye urumva naragiye mu mapfumu mapfumu barananiwe imanuka inaha i Rusizi inda yari igeze mu mezi arindwi mu munani n'igice inda yacura amaraso akaza ndaza musaza wanjye yitwa Eric arambwira ati ugomba kujya kwivuza njya kwivuza ubwo abapfumu bose narabahetuye ngeze ku mupfumu umupfumu muri Nigeria baramuhamagaye duhurira ikoma niwe wambwiye ngo hejuru y'imbaraga ziwe hari imbaraga z'Imana njya kusenga ahantu bite igahati kwa nyirampumyi arambwira ngo reka umugabo w'abandi Imana izakugirira neza umva ntago bishoboka naje kubyara rero umukobwa naje kubyara umukobwa bita Nzayinamba wa Gloria mu muryango w'abo mugabo wanjye nta muntu wabarikiza abyara umukobwa maze kumubyara mbona ibintu bibaye byiza nakiriye mu masengesho konsa amaraso Imana yaje kunuma umuntu aransengera ambwira ko ari abarozi nyine bangiriye ishyari mbona ndonkeje biremeye maze konsa umwana ntabwo nigeze nibuka Imana ko yambwiye ngo ndagukijije ariko uzareka umugabo w'abandi umugabo twaragumanye arongera ntera indi nda y'umwana bita Yivane njya gusenga inahanga y'Urusizi tena mbona n'umuhanuzi arambwira ngo utwite umwana w'umuhungu umwana w'umuhungu ntazarirwa na se kuko umugabo uriho si uwawe naje kumubyarira i Kigali Imana inteza ikibyimba maze iminsi itatu mvuye kwa muganga ikibyimba ngikanombe bambwira ko ntacyo bamfasha kiri ku mutima ikibyimba cyatumye mpfa ndapfa mva mu mubiri banshya mu isanduku mu kuzuka kwanjye nazo tu umuntu ari kumbwira ngo urareka umugabo w'abandi ngo ube ubuzima urere abana bawe nashidutse mvuga ngo umugabo ndamureka urumva abasaza banjye baje gushyingura baje kunshyingura nazutse ndi guhamagara umwana ahita ko banshya mu modoka baramanura inzira z'Imana zirenze ibihumbi numvaga njyewe nta mureka tutatongana ariko Imana yishakiye inzira namusigiye wa mwana w'umukobwa mfata ka gahungu kanjye ka Ivan ndamanuka ngeze nayo cyangwa ngo basaza banjye banshakiye imiti y'Ikinyarwanda ibere ikibyimba kiraturika mu guturika cyaturitse umugabo ahita akamamagara tuzi ko nasanze umugore wanjye mukuru ndamuga numva mbaye nk'uyinze imikitsi ndamuga wanjyaniye umwana ndinamujyanye ati cyagiye mwaragiye najya ntekera umwana igikoma nkumva ijwi riri kumbwira ngo niba ndasanze umugore mukuru umwana wanjye arapfa none nafashe umwanzuro wo gusanga umugore wanjye naramuretse asanga umugore we urumva sinari kubwira abasaza banjye ngo umugabo yagiye kuko nari ntamaye amatike ndongera ndazamuka nzi ko umugabo yagiye njya muri ya nzu nsanga ibintu byose biracyarimo ntiyabijyanye nigira inama yo kubatika ncuruze sinjye kuruhira iwacu ariko si iby'Imana yashakaga naje guhura n'umukozi w'Imana arambwira ngo Imana irambwiye ngo umanuka ujye kuruhira icyanguko Imana niho izagutabarira buzima i Kigali bwaranshanze nasengeye umuntu amigishoro ndacuruza botike baranyiba banyiba nibyo nari mfite byose n'imyenda barayiba birangira nabwaje undi mukozi w'Imana arambwira ngo manuka ujye iwanyu i Rusizi iby'Imana ikora biradutangaza niko umuririmbyi wavuga nta n'uwamenya uko bingana naje kumanuka inzana n'aho cyangugu insubira iwacu
nawa mwana wanjye Ivani ndagenda ndakubiteka cyane ndagenda mera nk'umuntu nyine narwaye bwaki ubundi muri make ngwara bwaki kuva byanga guhagarara ababyeyi bo barabizi nari mfite ako kana ka Ivani urumva abasaza banjye ntago babona umuntu waruhiye iwanyu nta jambo bufite naje kugenda njya gusenga ku mama bita mama Ngabire hari mu gitondo bageze mpakubitana n'umugabo wanjye turi kumwe sanga n'umugabo mugufiya cyane yari umusore mugufiya ariko ufite nyine imbaraga y'ibogari arambwa ati mpa ku mwana muhereza umwana wanjye ari mwiza ngo umwana ni wa mubyaye ati napimaga nk'ibiro 20 arambwa ni wa mubyaye ati ku uyu mwana se wajya ngo si wowe ndamubwira ati ni njye numva wa mubyaye aravuze ngo bari hanze nibinjire aransengera arambwa ngo Imana irambwiye ngo iguhaye urugo rwihuse umva nangeze hahandi njya gusanga nkavuga ngo mana niba ari wowe wavuze basi niba utaranavuze ngo inunyice umugabo ndataha ndamugaya mpu umwana aranyanga aramperekeza ari bujye mu kazi angeza iwacu arambwa ati buri wa gatandatu ujye usufata ikinono n'isombe nareba ukuntu ameze nkavuga ati uyu mutwa umbwiye ikinono n'isombe ubu warabifite na telefone nari mfite namuhaye nimero ya murumuna wanjye twabanaga maze kuyimuhereza kwa gatatu mbona arampamagaye uri hehe saa 8 turi hehe ndamubwira ati ndi mu rugo tingwe nufate ya sombe nageze mu mujyi kuko kuntu nari meze nahise mfata murumuna wanjye ndamubwira ati gero ujye kundebera isombe murumuna wanjye ahageze arambwira ati noneho se mama Iva niwe waguriwe n'isombe n'umutwa ndamubwira ati byashoboka niba ari umutwa niba atari umutwa twahuriye mu gusenga arangije arambwira ati nibirebire amuha isombe amuha n'ikigufa cya 5 yaratashye turatetse ku ituru ya 3 umugabo anzanira amasarubeti y'umwana anzanira imyenda y'umwana umugabo ndavuga ati si umuntu ureshya cya njye namwemera nubwo nabaye nabi ambaza amavuta njya nisiga ndayamurangira atangiye kuzanzanira ibyo wisigaye amavuta nawe nisiga amavuta y'3,000 nayo arayangurira arayanzanira anzanira igitenge maze kunzanira igitenge yambaraga bodaboda ndamubwira ati njye sinzajya nguherekeza wambaye bodaboda ahubwo ushake inkweto ujye wambara neza ati niko mba ndi mu kazi njye nambara neza cyane hashize iminsi ndamubwira ati none se kujya unzanira ibi byose ni iyihe ntego yawe arambwira ati gusa niko nakunze uriya mwana nakunze Ivani cyane ati nta yindi ntego yindi narasabye iwacu inyamasheke amaze kumbwira ko yasabye iwabo inyamasheke nahise kumva ko wenda yakunze umwana wanjye nta yindi ntego amfiteho kubera ukuntu yagendaga mpahira cyane nareba ibigeragezo mfite n'abasaza banjye nafite umusaza wacu yari atubeye ikigeragezo ndavuga ati rero uriya musore ko yambwiye ko yasabye ubu koko nzakuraho umugabo natangiye kujya gusenga kandi nabanje kumusuzugura ko ari umutwa njya gusenga abanga umwana nkweretse bikora Imana Felicien umwungabize ngasanga bati Imana ungabize bikora Imana Felicien kuko imiruho iranyije ese nzagukorera nitwa indaya nzagukorera nitwa indushye byaje kujyaho se Felicien akajya yifuza ko mwaryamana ntabwo abyifuje njye naramubwiye ngo kunzanira ibi byose ukamumpahira ukabudutunga na musaza banjye n'umwana wanjye ukamwambika nanjye ukanyambika ni iki wifuza arambwira ngo nabonye uyu mwana ndamukunda njye narasabye yari afite umukobwa bita Bete yarasabye umusore bukeye bwaho rero asa kunde murumuna wanjye ari kumwambika nubwo nta mugabo ufite mama yivuri mwiza reka twigire neza ntuzabura umugabo nanjye nkumva ko ndi mwiza nyine namureba nareba ukuntu areshya nkavuga ati wowe sinakwemera ariko muri uwo butarakugeraho waje kungeraho njye ubwanjye ni njye wibwire bikora Imana ko mukunda araza ndamubwira uko narayo ndose ndi kubwira ngo ndagukunda ariko ntiwansubiza kandi kwari ukumubeshya abyima amatwi ampindura ibindi biganiro arambwira umwana meza ati ndamubwira tumva nkubwire narayo ndose ndi kukubwira ko ngukunda wowe ntiwigeze unsubiza none ndashaka ko unsubiza urankunda cyangwa ntunkunda arangije arambwira ngo njyewe se yubitse umutwe ndamufata mu buri mpanga ati ndeba umbwire ko nkunda
Anjira mbwa ati oya ntago ngukunda. Tene ngubwa ko ngukunda wambwa ngo tubane. Kubera ibyuboni wanyu. Ariko singukunda. Turakomeza tubanyeho ngaho tubanyeho ngaho turabanya nguriye imyenda nguriye umwana imyenda aradutunze pe yari umukarani muri majerwa hashize iminsi ndavuga turi ya mugabo rero nzagende njye kumusura uriya musore ngume muri gato yiwe nzabigenze nteke imiruho nyinshi yaje kumpamagara ambwira ati uze kuza kumesera nagiye iwacu Nyamasheke nagiye gutegura inama y'ubukwe urumva yadufataga nk'abashiki be na murumuna wanjye yajyagayo ubwo mukobwa yasabye nagiye gutegura y'ubukwe mama wanjye yampamagaye uze kuza kumesera tari n'ibintu nasize mu rugo akanta muze kuza kubireba mutere turagiye turakopye nge na murumuna wanjye nawe arahashize iminsi arataha yamaze iminsi arataha natwe twaratashye numva arampamagaye ngo njye kumusura tugezeyo numva ko afite gahunda y'ubukwe ndavuga ati no kaniyambure ngewe niryamire mu buri ndebe ko noneho sinde busohoke mu hano umugabo arandeba arangije ambwira ati uzi ko ngiye gukora ubukwe ntabishaka mama yandangiye umukobwa mubi kandi nsigaye numva ngukunda ndamubwira ati si ubu ndeba ubona dukwiranye sumva ko nagiye mfite gahunda ko ngiye ndibwiyambure nk'ibyo mpita ko mbona ko yuko ari na feka ambwira ati wowe ufite amabinga meza atyo ubona dukwiranye arambwira ati amabinga yanjye se nanjye karuko nisanze yikoraho ndamureka ashize iminsi azana mama we arampamagara mama Iva ngwino usange hano kukarushaririza mama wanjye yaje umusuhuza narahageze mama wambonye ati umeze ute meze neza nari mpetse n'umwana umugabo ahita akamubwira ati mama yi rero ngo uyu mugore nabyariye uyu mwana n'uwanjye Byiringira Ivani naramubyariye nubwo ugiye kunkoresha uriya mukobwa simukunda kandi sinshaka umwana wanjye azarirwa n'undi se uyu mugore ndamukunda wakiyahura utakiyahura ngiye kumujyana abukwe yahise ko nyina akubitira ikinyoma aho ngaho rebye ukuntu nsa ahita akamubwira ngo nta nzoka n'igikeri bibana mu mwobo umwe we niko yahise akamubwira ambwira ngo uretse uwo muhuje ubwoko ugiye kuza n'uwo mudahuje ubwoko yabimbwiriye hariya kumurenge neza arambwira ngo umukono utava inyuma y'umuhungu wanjye njye nawe ntituzigira duca umubano ntabwo tuzigira tubana ndamubwira ati iyo majigo yawe njye ntabwo nyikunda n'uwo mwana ari kuvuga sinzi umwana ari kuvuga ari uwuhe iyo nturo yawe ubona ari nziza ntarabimubwiye ndamubwira ati Yesu ndimo ntananyemera gushaka uyu mugabo usuca usuku ngoko umugabo wanjye ahita akakebuka arambwira ngo mpereze umwana wanjye njye urabona ndi mubi narakubyariye umwana umeze utya turasigana birangiye afashe umwana aramujyana nuko kumujyana hashize iminsi basaza banyinkuri bageraho baraza barambwira ati tubwire ukuntu ugiye kutuzanira umukwe w'umutwa murumuna wanjye wundi nawe yari atwite yari ari mu rugo bagiyeho baramukubise koko mbona birakomeye impamagara uriya muhungu bikura imana maze kumuhamagara baraje njye sinambwiye ko murumuna wanjye ari gukubitwa namubwiye ko ari njye mukuza yinjiye ahita akakubita musaza wanjye urushyira umwe rw'abantu nyine bafite imbaraga bo mu rukiga musaza wanjye arakebuka mwana ninde nkubize uje ko wajyana inkuba arambwira ntuzongere kunkorera ku mugore kuko nabonaga birenze n'abayobozi b'umudugudu bari baje mu rugo ahita akafata umwana iyo yaje afite n'igikapu kirimo imbuto ahita akamwambwira mama Iva nurankunda cyangwa ntunkunda ndamubwira ndagukunda pakira ibyawe tugende ndavuga atawe nagiye mu nzu nibagirwa ibyo mpakira mpakira utwanjye twose akubita igikapu ku rutugu n'umwana ku rutugu turagenda moto iraza iza kunde umugabo wanjye nuko twabanye turongera turishingira urumva kuri ubona narishingiye ndongera ndishingira na Felicie maze kwishingira basaza banjye biba intambara nyine bimaze kuba intambara umugabo wanjye turabana tubana nsanga arara ku ikarito ikarito niyo yararagaho afite imbabura afite n'isafuriya ikarito tuyirara ariko afite n'igitanda ikarito tuyibayeho ngeraho ndatwisinda yiwe mubyarira umukobwa witwa Imbabazi Woronera turabana tubana ariko mu buzima na kakazi baje kukamwirukanaho akazajya guhingiriza turabana inzara iratubabaza cyane kugeza ubwo igihe cyageze nkazanteka intoki z'ijana tukaziteka icyumweru
urutoki tukarufata tukarukamura isosi tugasubiza mu isafuriya yajya kurukora nkamubwira ati sheri nturukore ejo tuzararira iki ikiro cy'ubugari tukagenda dutekaho urushye kugira ngo tubeho twabaga hepfo kuri nonzo hano muri ku musozi wa Kamabuye niho twadukodesheje n'inzu y'ibihumbi bitanu isigaye tunanakwishyura tubana mu buzima bubi igihe kiragera jya gukora ikiyede ikiyede kitubeshejeho ngenda nsengera abantu Imana nanjye igenda igirute inyibuka yanzara yanyicaga wenda nkaburara sinongiye kuburara yego ntiyabuze kumbabaza iyo nzara ariko ntago yari ikabije nk'uko icyo gihe yari ikabije hashize iminsi arambwira ati mama Ivani sinshaka kugutungura umukozi w'Imana udasezeranye utanakoye yeye nshaka ubundi ubwira abantu ibiki uri umunyabyaha namwatu ufite amafaranga yavaga gukora ikiyede akampamagana 5 akambwira ati ikintu nshaka gukora hashize iminsi ahamagara abasaza banjye nshaka gusaba umukobwa wanjye baramwana ibihumbi 400 bitavasi bitajya no hejuru ndamuga wowe urabifite n'inzu y'ibihumbi 500 nanera ati ngiye nzagusaba yageze kuri finali umugabo amafaranga yo kunsaba arambwira ati mfite 100 naburaho amafaranga 20,000 ndabikura amagara umuma w'inshuti yanjye bitaga mama Ishimwe arayanyoherereza aruzura ajyana inkwano uko yijyana ayijyana nta pantaro agira nta nkweto agira nanjye mbese nta kintu dufite ariko Imana ishoboye byose Imana iginyuranye ibi asaza banjye nabakire twaje kugera igihe nyine byo gusaba no gukwa tujya mu murenge turasezerana tumaze kujya mu murenge tumaze gusezerana igihe cyo gusaba no gukwa ajya gusenga umugabo wanjye twagiye mu butayano bita mu Nyagatare abwira Imana ngo Mana numpa kwambara imyenda ya Kinyarwanda nzareka umugore wanjye gukorera imyaka yiwe yose yo kubaho kandi Mana numpa abantu bantahira ubukwe nzagukorera sinzongera no kuvuga ngo ntujye gusenga icyo gihe rero yarasigaye yarabonye akazi k'ubuzamu maze kubona akazi k'ubuzamu baza kuza kumushinja ko yuko yibye ibintu baramufunga bamufunga ariko gatandatu ari bujye gusaba no gukwa ku cyumweru asazanye ubwo biteguye ubukwe nabonye Imana ishoboye byose igifungura abantu ku cyumweru nuko rero umugabo arafungwa umugabo amaze gufungwa nibajije ukuntu yafungurwa biranyubera asazanye mwati nta konti ugira basaza bawe nabo ati nta kundi twabigenza natwe ntacyo twibereyeho ntacyo bibereyeho ariko babonye ko bari busebe Imana irabikora baramufunguza Imana inkorera ubukwe nzashingirwa ubu ngubu ku itariki 20 z'ukwezi kwa 7 nibwo nzashingirwa hamwe rero ubu buhamya bugira bwo bufasha ku bakobwa nkunda gusengera abakobwa cyane bihebye abakobwa babona ko Imana yabataye ababyeyi batabyarangira Imana yo kubasengera hejuru y'imbaraga z'abaruzi hari imbaraga z'Imana hejuru yuko babona ko yuko nta rubyaro Imana igitanga urubyaro abakobwa babona ko yuko nta bagabo nanjye Imana yampaye umugabo umbyaye imbyaro 5 Imana nta kitankoreye nawe Imana ahuri yamuguha ngatanga ubutumwa mvuga ngo n'abantu bari ku bagabo babandi ntabwo abagabo ari abafu bari kuri abagabo babandi Imana ibahereza ibyabo dukurikiye ngo murabyumva umwanya ni muto kuri yako tubonanye usa navugaga nti amasaha ari kudusigaho twabonanye rusa nubwije kandi turi kugenda za Kigali ariko tuzagaruka uta dufite umwanya tuganire namwe ariko umuntu dukurikiye rwose ufite ikibazo runaka ukeneye inkunga y'amasengesho yamagara uno mubyeyi akaza kumufasha cyane 100% ama Ivan ushobora kuduha nimero yawe Nimero yanjye ni 07 75 65 9 6 ariko numvise impamvu nanze iyi nimero ni umutware wanjye nanjye ngiye kubivuga ati numvise ntabwo ndi kuri rezo nta telefone mfite yego ni umugabo uyifite yewe dukurikira yifuza gukorera umugisha akakubona na telefone nawe tumuhaye ikaze rwose yayikugurira yayingurira yego Imana ibahe imigisha myinshi dusoza tunasenga urihannye se mbere yo gusanga ntarihannye cyane wabaje mukeba wawe rwose
babaje mukeye baba iyo mukeye wanje naramubabaje ariko ubu turikumva kimwe ibintu turi kubyumva kimwe eh mujya muganira mbese eh turaganira mfite uyu mwana w'umukobwa nderera eh turaganira ibintu bikemera hanyuma nomero yanjye reka nongere nyisubiremo 07 8 15 6 9 2 irindi jambo nacishaho ni kuko navuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro turagushimiye turaguhimbaje tugushimiye kuri Imana ishoboye byose uri Imana yo kwiringirwa aho kwiringira uzakorwa n'isoni uri itangiriro haleluya uri alfa na omega iki gicamunsi numva ko tugushimiye abari kutwumva bari kure bari hafi ugende ubagirire neza abakobwa batabare ababyeyi batabare ingeri zose abarwayi baruhijwe batabare haleluya ababarozi babase ugende ubabature kuko twagiye tubona amaboko yawe twagiye tubona imbaraga zawe turagushimiye rero kuri Imana ishoboye byose ngaho iki kiganiro nugihagararire amatwi yacu abashe kucyumva imitima yacu inyeganyege bashe kumva ibyo dushakaho turagushimiye kuri uwera amen amen murakoze cyane imana ibahe umugisha ihe n'umugisha bari badukurikiye bari badukurikiye video yagufashije wayisangiza n'abandi kugira ngo nabo bafashwe cyangwa se babashe kwegerana n'umwami Yesu reka tubashimiye yongeye ndabashimiye by'umwihariko abadahwema kutwereka ko mudukurikira n'abandi mudukurikira rwose ntimubitubwire imana ibahe imigisha myinshi cyane nge nari Albert Niyonsaba kuri screen zacu twa turi kumwe na mama Ivan kuri kamera mba ndi kumwe na Kibron we dukorana zino ngendo zose mamubona nsirikira bandi kumwe none mu sore kabisa bita biryo wizitse samurakoze imana ibahumugisha